arantereta ubwo giye ndashaka kwiga ariko bakecuru bagashaka ko ndongorwa manuka ngo ngiye kwiga nayo kumbe mu rugo barabimenye ko nabenze bajya ku ishuri amatuma musaza wanjye ajya kwa diregita n'umbwira ati wa mukobwa yatwaye inda yagiye kwikurira mu Kigali ni mu musibe mama arambwira ngo ntuziga nkiriho kuva warasubirije inka mu marembo nta mata yawe ngishaka kuko ndibuka rimwe bari basize irangi njya kuyiherera mu cyumba ndaryama umugabo ngiye kubona mbona araje arahasanze ndashaka kumenya kuri isugi uwo mu mama waho yari yarambwiye ngo umwana we sinka zajyemo sohora hanze umwana we yarererwaga mu cyumba gihora gifunze ari umwana munini w'ibiro nka 12 nkamuheka ngahagarara ati ntukwigere wururutse umwana wanjye adakangutse ati gute umwana wanjye arira nawe uruhura rya ukarya umuriro we yahise afata ka gasorori k'isosa akansuka mu mutwe yaranaje asanga mu gikari umugore yifata mu mugongo ngo cyangwa wumvise witwa Jeannette ngo ugira ngo uri Jeannette Kagame ngo ngiye kujya mbahahira ibijumba ibyumba ngo nibyo byabashobora ngo muryanke ingurube nza no gushaka umugabo nawe udakunda ko mvuga ibindimo yego aranyica nyica mpagaze kandi ntashake ko mbivuga mu rugo iwe Kabeza turi abakozi babiri nabwo icyo kibazo kiraza ashaka kumfata ku ngufu mpita mpava nditaye nabwo ntubwira nanone ngewe rero nari mfite decision y'uko nzashakwa n'umugabo ufite inzu ye mu by'ukuri rukundo ntabwo rwari bwazemo neza twarakundanaga ariko atari neza noneho ndamaze se ningi wanyu nzararana nandi nkabona famiye ziraza ngo tuje kureba umugeni narogeye mu mutima wanjye nkumva sindi umugore nari nanitwaje ibitenge bibiri bizinganyije turararanye bukeye uwo mugore yateye inda arabimenye noneho ngeze i Kigali hashize ibyumweru bibiri ntangira nyine kubona ko ntwite ndamuhamagara se ko wanteye inda arishima cyane araseka ati iyo ntayo gutera asobore kuzanyemera umugabo nawe afata decision yo kujyamo amafaranga 500 n'igiceri cya veni cyo kuvoma nahembwe 1000 ngeze mu nzira ntaha nguramo iparato nabonye agaparato keza gafite uturabo kaba kagura 500 numva ndagakunze ndakagura 500 nyapfundika ku gitenge zingo ndayahahisha nijoro ngeze mu rugo ndayabura usanga nayataye icyo gihe nari nabwiriwe noneho njya gukora ubuyede ahantu ku Gasave bigeze nka 9 umuntu arazambwira ati wa mwana umugabo washatse kumufata ku ngufu inzu y'4000 hakavuga itunaniye kuyishyura kandi atayabuze ubwo rero etape yo kwiyahura yanciyeho ahantu ndi gukora ikiyede Gasaro TV bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze aho murerereye hose ndabasuje cyane bari mu Rwanda East Africa nago nakibagirwa bari muri diaspora no kuri nange ndabakunda cyane n'ose twicaranye n'umumama muramubona n'umumama mwiza wambaye neza usokoje neza ndetse navuga ngo ubuhamya bwe buraza kuba isomo kuri njyewe kuri wowe ndetse no kuri benshi bafite ubuhamya bugiye butandukanye ariko wenda abaye umwe mavuga utireka uyu munsi nkiri ubuhamya bwanjye yanze arabandi bari mu buzima nk'ubwo ndimo nakomeza mama tubahaye ikazi murakoze cyane n'amakuru makuru ni meza uratangira utwibwira amazina yawe kugira ngo abantu bagukurikiye hano bagiye kumva ubuhamya bwawe bamenye turi kuganira nandi okay murakoze amazina yanjye nitwa Uwamahoro Jeannette ndi umugore yego ndi nyina w'abana batatu yego abahungu babiri n'umukobwa umwe mvuka mu muryango w'abana 9 ariko ubu turi 5 muri 5 abakobwa babiri n'abahungu batatu mvuka hehe mu karere ka Nyaruguru karere ka Nyaruguru ariko nkihavuka kera hitwaga muri Nyakizu paruwasi ya Cyahinda ubu ni Nyaruguru Bravo kabisa bivuze neza cyane. Kandi atubirwa ari ubwo mubwira akambwiza izina rye bikansaba kumubaza uturukahe mu muryango wananga ariko wowe wisubimbwira byose icyarimwe urakoze cyane. Umeze gute amakuru y'iminsi ubuzima buhagaze gute? Ndaho. Ubuzima nubwo i Kigali nyine nk'abandi bose. Ariko
mfite ubuhamya nyine bukomeye bw'ubuzima bwanjye yego naciyemo mu gihe gito cy'ubukumi yego ariko ubuhamya bukomeye mfite nubwo mu rushako naho nahuriyemo n'ibikomere bikomeye cyane n'ubu bikingiraho ingaruka yego haba ku mutima haba ku mubiri genda turaza kubigarukaho yego umwana mukuru angana gute umutangana gute mwana mukuru wanjye w'imfura afite imyaka 13 ni umuhungu yego umukurikira afite 7 nawe ni umuhungu umutoya afite imyaka 4 afite imyaka 4 eh niwe w'umukobwa ndumva nago barakura cyane ariko imana iracyabatije ubuzima bazagenda begera hejuru burya iyo umwana ari munsi imyaka 18 navuga ngo abakiri njya numva bye bavuga ngo ni mwirera ribi cyane abagoye kuba wa murere ko byuze 18 abari wa mwana wabwira uti iki ngiki cyumve cyane ko be bifite mu nshingano ari navuga ngo ni majere hanyuma mama ndashaka rwo dutangire mu bukumi bwawe se mu bukumi bwawe wabayeho gute byagenze bite mbere yuko tugera mu rushaka ari naho navuga ngo harimo ubuhamya bukomeye cyangwa se bugakaye ndetse bunateye ubwoba bo mu bukumi nahera nyuma gato ya genocide twisanze turabana nyine batanu nkuko nabivuze yego dusigaranye mama wenyine aturera turi bato kuko umukuru w'imfura y'iwacu niwe wari warashatse abandi twari bato turi inkurikirane gutyo yego noneho nko muri mirongo urumva genocide yabaye ni ku wa gatanu primaire narifite imyaka 11 yego noneho tugarutse ntabwo nabonye uko nsubira kwiga kubera gufasha umukecuru imirimo n'iki hanyuma muri 1999 nibwo nabonye ukazi yo kujya kwiga ishuri ry'imyuga icyo gihe ryitwaga amasefuj yego ubu nibwo yenda zabaye TVT hari ni kunyeka njyayo guhera 99 kugera 2002 niga imyaka 3 noneho nshoje ya myaka 3 numva ngize inyota yo gukomeza kwiga numva nakomerezaho aba najya wenda no muri interina nk'abandi ngeze mu rugo rero ubwo ni 2002 haduka umusore arankunda arantereta ubwo genda ashaka kwiga ariko bakecuru bagashaka ko nkondongorwa nkobwe inka uwo musore yari afite n'inki hakaye ndakubyara yaburaga nk'amezi 2 yego agashaka rero kuba yizanye nk'imfatarembo nanjye mbyemera ariko ntabyemeye nsa nk'ubyemeye gushaka kubwa igitutu cy'ababyeyi ariko nge nkumva ndashaka kwiga ababyeyi rero mbahisha ko nshaka kwigira kwiga mbaca inyuma njye ahantu bita ibigugu naho ubu ni mu karere ka Nyaruguru ngira ngo ariko kuva iwacu ujyayo ni urugendo rw'amasaha 7 yego navuye uvayo saa 11 ukagerayo saa 5 saa 11 z'umuseso njyayo njya gusaba ishuri rwihishwa nganiriza directeur mubwira uko bimeze mubwira ko nshaka ishuri n'iki ati se wa mwana we Minervale ubite ndamwana njyewe nyandika nta kibazo Minervale bizishakira banzu nyandike ko numvaga nishakira kwiga gusa aranyandika ndataha ngeze mu rugo umusore nawe akomeza kotsa igitutu ngo nzani nka mubyeyi wanjye ati reka n'ubundi amashuri y'umukobwa akiza umugabo n'ubundi uzarangiza kwiga hita gushaka banza wishakire bampa inka dore ko niyo mukuru wawe yakowe bayiriye izo narafite baraziriye naba ngize imana nkongera kubona amata yego nano nanjye nkumva ntibindimo fata icyemezo cyo kuza i Kigali ndababeshya ngo mumpa amafaranga y'itike njye kugura kado z'ubukwe mbabeshya ko nje kugura kado icyo gihe gusaba no gukwa baherezanyaga amakado bakambikana agasaha ukuntu barayampa umusore ampa 12,000 mama nawe ampa 12,000 nzi i Kigali gutyo mpita nigira inama yo gukwepa uwo musore yego ariko mukuri mu cyaro iwacu bari barinze ibitoki binitse amasaka byose bazi ko ubukwe buhari ariko giye mu mutima wanjye hari ukwiga yego umva natangiye gukubitana n'ubuzima naje i Kigali hari igikondo hari mukuru wanjye kwa data wacu njya kubayo ndamutekereza nti nubwo njaha genda ashaka kwiga ariko mama arashaka ko ndongorwa yego mukuru wanjye ati gute bagushyingira uri umwana niba kureke wige iyo nka uzayibagurira icyo gihe ufite imyaka ingahe 2002 nari mfite imyaka 18 yego ubwo hari gahunda yo gusaba no gukwa bakaba babiretse tukazakora ubukwe nyuma n'ujuje 21 ubwo mukuru wanjye numva aranshyigikiye ariko mbura ibikoresho mfata inzira navaga igikondo
aho bita imbura buturo yego ndahaba amanuka ari nyange yahoze nkaza kinamba yose ngafata hano ku gisozi nkaza gukora ubuyede aho bita ku gasave haruguru gakinjiro ka gisozi ndahabona namaguru cyane nabyuka gasakume numva ndo umukobwa usabwa ngiye gukora ubuyede ngo mbone ibikoresho by'ishuri icyo gihe cyede cyari cyatanu ndakora nakoze nk'ukwezi yego mbona amafaranga ngura kadobo ngura isabune za tembo ngura makayi ngura iki ndamanuka ngo ngiye kwiga nayo kumbe mu rugo barabimenye ko nabenze bajya ku ishuri amatuma musaza wanjye ajya kwa diregita n'umbwira ati wa mukobwa yatwaye inda yagiye kwikurira mu Kigali ni mu musibe nanjye manuka mu kwa cyenda amashuri yatangiraga mu kwa cyenda nzi ngo ngiye ku ishuri mpageze iryo joro basaza banjye barankubise barankubise barambwira ati intego hari ni ukukuvunagura ukaryama muri iyi nzu amezi atatu hejuru y'isone wadukojeje ubwo nanjye mfite uyu materiyeri icyo ntari mfite ni akamatera ariko ubukoresho bw'ishuri bwose nari mbufite ubwo barankubita ariko mama arambwira ngo ntuziga nkiriho kuva warasubirije inka mu marembo nta mata yawe ngishaka ntuzongere kunkamira ayo washubije yarahagije mbese bambwira amagambo mabi yego numvise nyiyubitseho ariko saa kumi n'ubundi nari nagiye njya kwa rya shuri ngiye kubaza uko bimeze haburaga nk'icyumweru ngo amasomo asubukurwe ngeze kwa rya shuri ndahita yambwira ati wa mwana we bite ati naragusibye yego imyanya yose narayitanze nta mwanya wawe ugihari iwanyu ubwabo musaza we niwe waje ahambwira ko wagiye gukuramo indi Kigali mubwira uko byose bimeze arambwira ati kugira ngo wige birasaba ko wiga utanditse ukazajyamo mu gitabo umwaka utaha ntabwo numva ntibyakunda ngaruka mu rugo nigira inama mu mutima wanjye ntingiye kubarega ngeze ku mukuru w'akagari ndabimutekerereza arambwira ati wa mwana we rero ntakubeshye leta ishyigikiye ko abana b'abakobwa biga niba umubyeyi we yarakubujije kwiga nagushyigikira kumurega ariko numurega bakamufunga abo basaza bawe bagukubise noneho bazakwica atumva nkugira inama fata inzira wigira i Kigali usubireyo ujye gukora ubuyaya nuko yambwiye ndagaruka njya mu rugo numvise nyibitseho mbwira umubyeyi wanjye nti rero mwanze ko niga ngo murashaka inka inka ntayo mukibonye nanjye ntimukimbonye mama yambwiye ijambo rikomeye ngo sida yose ni wowe nyivuga y'ubwayo izakwitobera ariko umunsi wazanye inda zihangane uce mu kanyaru ntuzagera kure ako kantu nkandika mu mutwe wanjye nkazana i Kigali umuntu wese nagarutse kwa wa mukuru wanjye ndahabaye ariko abonye ngarutse ati bite kugarutse mutekereza uko bigenze nabyo bikoresha urabigarura nabisizeyo nabyihereye abandi ni nabyo nagurishije bimitike yo kugaruka i Kigali nicaye icyumweru kwa wa mukuru wanjye nawe atangira kundeba nabi umugabo we agashaka kumfata ku ngufu bakanyima ibiryo ndibuka rimwe basohoraga imyenda ifurwa na tembenye bakarunda nkariya mu gikari nkahera mu gitondo mesa nkageza saa munani inzara ikanyica umukozi wa kode wakoraga ku bapangayi babo niwe wabonaga ukuntu inzara yanyishe akajya kunyibira ibiryo kwa shebuja mamaze nk'ukwezi mama atuma hati icyo kirumbo nimukirukane noneho wa mukuru wanjye nawe yaza kumenya ko agewe nari nemeye kwinkiza nkisubira nyuma arampindukana ati wowe bite ko nawe ndamusobanura ariko yanga kubyumva ntabwo amubwiza ukuri ko umugabo ashaka kugufata ku ngufu reka reka nabuze aho mbihera kuko ndibuka rimwe bari basize irangi njya kuyiherera mu cyumba ndaryama umugabo ngiye kubona mbona araje arahasanze ndashaka kumenya kuri isugi ndavuga nti ntabwo ibyo bikwiye ngeze umugisha numva ubwana inyuma burashakuje umukozi wahambere ikigeragezo umukozi yarazaga akanjira mu rutoki mu jisho ngo umare icyo ahawashya nawe umukozi akana k'agakozi gatoya rwose nduta kakajya kanja mu rutoki mu jisho ngo ubu nagutoramo ayo maso binshobeye mbwira murumuna we wahabaga w'inkumi ntiwashakira akazi anshakira akazi ahantu Gikondo ruguru
ndagiye nkore ibihumbi bitatu naho mpakoze ukwezi kumwe uwo mu mama waho yari yarambwiye ngo umwana we sinka zajye mu sohora hanze umwana we yarerwaga mu cyumba gihora gifunze ari umwana munini w'ibiro nka 12 hamuheka ngahagarara ati ntukwigere wururutse umwana wanjye adakangutse ari uwo mukuru wawe uwo mu mama nakoreraga akazi ko mu rugo eh wese ujye gukora mu rugo nkore ibihumbi bitatu ariko ubwo ntangira wogiye kwibaza ngo ni umunyafu w'Imana nuko nabenze Imana irampanye n'ibiki urwo rugo narukubita ikiyemo rimwe rero umukozi w'umuhungu arateka bari batetse ubugari n'isose y'inya y'ubunyobwa abinzanira mu cyumba aho narereraga umwana asanga mpetse umwana noneho ntinya kurya numva umujishi burya kashi uhetse urarya ukumva ibyo ntibiri gushyika mu nda neza ndavuga reka mbishyire hariya ndaza kubirya namwururukije noneho bosi arabyuka saa 8 asubiye ku kazi aza kureba umwana we ngo amusezere asanga ndahagaze ndahetse hariya hateretse agasorori karimo karimo isosi n'ubugari areba umwana arangije ambwira ngo ute ugeze iki gihe utararya nti nagira ngo umwana abanze akanguke nti mama runaka yambwiye yuko ntashobora kuryamisha umwana we adakangukiye mu mugongo ati vuba aryamisha umwana ya neza y'abagabo ryamisha umwana urye umwana mushyira muri berso ntangiye gukora umwana bararize nyina yabyutse ariwe ati gute umwana wanjye arira nawe uriho urarya ukarya umuriro we yahise afata ka gasorori k'isosi akansuka mu mutwe njya mu gikari ndicara ndarira araza mpagara yabikoze ngo we yagiye we yamaze kureba areba umwana arantegeka ibyo nkora nka nk'umukozi ahita yisohokera yigira ku kazi mabuje araza nsukaho ka gasosi mu mutwe icyo gihe naricaye ndarira ndavuga mana banza ariko nabenze wa muhungu koko banze yari imivumo y'ababyeyi yaranaje asanga mu gikari uwo mugore yifata mu mugongo ngo cyangwa wumvise witwa Jeannette ngo ugira ngo uri Jeannette Kagame ngo ngiye kujya mbahahira ibijumbi ibyumba ngo nibyo byabashobora ngo muryanke ingurube ayo magambo akankomeretsa nkomeza ubwo buzima njya mu kandi kazi mu rundi rugo naho ndahava ubwo iyo ngiyo yari nk'intangiriro yo gusasira uburyo ki naje gushaka nkakomereza ngenda kuri iyo ndangagaciro yo kuvuga ngo ntwaye inda ntwaye inda abasore rero bakajya baza tugakundana ushatse kunzana mu nzira mbi ngahita mutekerereza ayo mateka yanjye mama ubwo kuva icyo gihe se ntimwongeye kuvugana byinshi byahise birangiriraho ngaho umubyeyi wawe ntagwa namubazaga amakuru mama wanjye yaje kugera harambabarira wa musore wendaga kunkwa yaje gukwa handi isa mwima n'inka ambwira ati kuvura mukobwa mu buze ntabwo inka nyiguhaye twara amafaranga ugiye gukwa handi aragenda ajya gukwa handi akora ubukwe nyuma rero ngo baza gukena bakajya bajya guca inshuro mama arangarukira ati mwana wanjye ngwino usubire ku ishuri naraguhemukiye umbabarire nanjye mba ngeze mu kandi kazi ko mu rugo hariya mu mujyi Nyarugenge nkorera 5 numva Kigali imaze kunjyohana sinagira umwete wo gusubirayo yego ubwo rero nari ngeze kuri etape y'ukuntu nahuye n'umugabo nakomeje kuzenguruka gutyo umugabo tuza guhura turakundana nawe yashaka kugira ibindi bintu nzanaho nkamutekereza amateka y'ubuzima naciyemo nkamubwira nti nta musore n'umwe wanterinda ni kuko mama yambwiye ko ninyitwara nzayijyana mu Kanyaru hanyuma se basaza bawe uwo mwari mubanye gute mwaravuganaga nta kibazo basaza wanjye twari tubanye neza banshyigikiye harimo umwe igihe bankubitera navuze ati nimumureke inka ashobora kwiga akayigura akayibagurira niwe watumye bande ku uwo nguwo umwe hanyuma wa mukuru wawe rero w'ikigali we se mwakomeje kubyibuze nk'umuntu mwabanyeho gato n'ubwo yaguhemukiye kujya muravugana nyuma se waje kumutekereza ati umugabo wawe nubwo wampemukiye ariko nawe yashatse kumpemukira icyo kintu na n'ubu se ndakivuga ese kubera iki watinye kubyibuze kwimubwira kuko uyu munsi hari undi muntu ushobora kuzaba igitambo agaca muri bya bibazo rugiye gucamo kandi bitewe nuko wenda umugore wavuga ati umugabo wanjye nta kibazo ariko yabaramubwiye nawe yari no gucunga akavuga ati umugabo wanjye atazagira umwana w'abandi yonona cyangwa asahemukira reka nkubwire ukuntu nayo sandire njyewe ndi umuntu udakunda gusohora ibindimo n'ubu
ni nk'Imana hari wende igira ngo nduhuke ariko ndi umuntu udakunda kuvuga ibyanjye mba numva niba ntekereza ko ari ukushyira hanze niba ntekereza sinzi niyo character yanjye nza no gushaka umugabo nawe udakunda ko mvuga ibindi mu yego aranyica nyica mpagaze kandi ntashake ko mbivuga wa mukuru wanjye wo kwa mama wacu ubu tuvugana kuri telefone ariko nta wundi mushyikirano twagiranye ubwo nasimbutse ukuntu ako kazi ko mu rugo aho nagiye nkora hose naho nagiye mporeramo nibyo bigerageza yego nkakora amezi ane nkahava nkakora atanu nkahava nkakora umwaka nkahava njya kumenyana n'uwo mugabo nakoreraga umukongomani mu rugo iwe Kabeza turi abakozi babiri nabwo icyo kibazo kiraza ashaka kumfata ku ngufu mpita mpava nditanga nabwo ntiwebwirana none nabwiye umukozi mugenzi wanjye twakoranaga yari umukobwa nawe ambwira ati nanjye byambaye hatabonanye ngiye gusezera ati namenye amakuru ko n'uwo habanje we baryamanaga kibaje nsezera mbere ye ndamuganiwe reka mbanze ngende kuko n'undi narahagusanze yego ubwo ndise ndasezera nditahira ngeze mu cyaro kubera rwa ruvugo rw'abanyacyaro ngo dore umukobwa yarabenze ngo yashubije y'inka ngo yabujije waba mata ngo dore uwo yanze arabyaye mama nawe akagenyuza amakanjomba nyamubaza nke se umukobwa wo kwa runaka bite ati ntarabona umugabo nyine ni nkawe yo nabyo nkumva birankomerekeje nza kugira amahirwe wa mukongomana ntumaho ngo ngaruke mucururize noneho akazi ko mu rugo nkihorere yego nzaje ntaha numva aho nzaba mfite amahirwe ntazamfata uko yiboneye nzaje ncuruza ntake ndagaruka ndamukorera yarafite agashopu hariya muri Majerwa yego niho rero naje kumenyanira n'uwo mugabo Jewe rero nari mfite decision yuko nzashakwa n'umugabo ufite inzu ye. Yego. Sinzi impamvu natekerezaga ibyo bintu gusa numvaga nzashakwa n'umugabo ufite inzu ye yayigira i Kigali yayigira mu cyaro ariko ikaba ari inzu ye. Kubera iki wumva ushaka inzu kurenza urukundo? Numvaga ubuzima bw'i Kigali nibunanira nzajya mu cyaro nkayibamo ngahinga. Kuko nzi guhinga. Usura cyabyibuka. Eh. Naje umugore ko ni Kigali nahinze. Kubera ubuzima. Yo. Ubwo umusore araza rero ambwira ko afite inzu mu cyaro tujyayo tugiye kureba inzu. Mu byukuri rukundo ntago rwari bwazemo neza twarakundanaga ariko atari neza. Noneho ndamaze se ninge wanyu nzararana nandi. Ati hari murumuna mushiki wanje niwe muzararana nta kibazo yego nayo we aca inyuma abwiri wabo ati nazanye umugore batwitegura nk'umugore n'umugabo yego ariko nge ngiye ndi umukobwa yego yari afite inzu ye koko narayihasanze yuzuye ariko nahahuriye n'igikomere aricyo ntangiriro y'ubuzima bwanjye bubi none se ihari kibazo nibashije we ni wenda we yakubwiye ko wowe ugiye nka sheriwe ariko mu byukuri bitandukanye n'ibyo yabwiye iwabo we yababwiye ko yarongoye hanyuma se niba yari yararongoye kuki wenda batibajije ate se katadutumiye atwereka umugeni nk'umuryango we yari afite undi mukobwa yateye inda afite umwana w'umwaka n'igice noneho aramubwira ati taha ujye kuba mu cyaro nuwe waba mu gace ke wabo yego numara kubyara nzaza ngo utungire muri iriya nzu nubatse yego mukobwa aramwumvira arataha aca inyuma ateretaje yego tujyana nkagiye nagiye nzi ko ngiye nk'umusheri nayo kumbe we tugiye ndi nk'umugore tugezeyo batwakiriye muri ya nzu ye n'ubundi nkabona famiye ziraza ngo tuje kureba umugeni Nanjye mu mutima wanjye nkumva sindi umugore nari nanitwaje ibitenge bibiri bizinganyije mvuga ngo wenda ninsohoka ngiye koga nzabikenyera yego noneho baraza ngo tuje kureba umugeni nkumva afite isoni cyantangaje cyageze mu mugoroba buri wese agasezera undi agasezera undi agasezera mbona dusigaye mu nzu twenyine njye nawe ndi umushyitsi sindi bubaze ngo wa mushiki wawe ari he sindi bubaza ngo se turaryama he kuko urumva bo bazi ko nsanzwe ndi umugore n'ubundi ariko gese nari bwa bo umugore we yo nuko
turararanye bukeye uwo mugore yateye inda arabimenye aravuga ati nje gusakuza umuhungu agira ubwoba aravuga ati ducike dusubira i Kigali ariko uwo munsi kuko yabivuze mu masaha munani hakeye tubura uko tugaruka turongeye turaharaye bwa kabiri umugore wese wayitsumiye guteka ari umugore we rero nabibwiwe na nyina mu gitondo tubyutse mama we yaraje aransuhuza ati se yaba yarakubwiye ko afite umwana ntabyo yambwiye atafite umwana rero hari haruguru umeze gutya umukobwa n'ibiki abakecuru bo mu cyaro nyine ntambereka kuko gye nari mvuye i Kigali baragiye babwira uwo mukobwa ati wowe vamo yazanye agasiri mu kazi k'i Kigali wowe urumva we yari yaramaze gucupira yego noneho ariko gye ndi i Kigali tugikundana hari umuntu waje arari inyibira ati nyamara wa musore mukundana afite umukobwa yateye inda bafitanye n'umwana aranamufasha wanga kubyemera nkinda arabimbazaga kampakanira ati barambeshyera nta mwana mfite n'abakobwa b'i Kigali nyine baba barigize ibirumbo tugeze rero mu nyina ni wabimbwiye mu gitondo bigeze saa munani amakuru aza avuga ngo umukobwa yasaze ngo araza gutera induru ubwo umuhungu agira ubwoba ariko tuharaye kabiri turagaruka i Kigali jyewe nza mu mutima wanjye nafashe icyemezo cy'uko ntazabana nawe kubw'izo mpamvu ndavuga umuntu twararanye tutabisezeranye yambwiye yampishe ko afite umwana none ndamubonye numva ni impamvu ebyiri ariko tukihaguruka ngo tuze arambaza ati se urumva tuzabana nka ryari yego ndamwana igihe mbona tuzabana nko mu minsi ya Noheli bari mu kwa gatanu yego arambwira ngo mu minsi ya Noheli subwo indi zaba atari nkuru dikanga nsubane inda atoya ati nikiniraga nanye mbifata nka burage tugaruka i Kigali gutyo iryo joro no kuvuga muri rarana mwana naryamanye ikabiri yo imunzuye no no ngeze i Kigali ashize ibyumweru bibiri ntangira nyine kubona ko ntwite ndamuhamagara se ko nteye inda arishima cyane araseka ati yo ntaye gutera subore kuzanyemera ndambwa n'undi sinzakwemera n'umujinya n'iki byose warampe mukiye ibiki biki arisekera aragenda umunsi ukurikiye haciyemo nk'ukwezi aragaruka ati waje tukabana ubwo wa mukobwa yahise ava mu cyaro agaruka i Kigali araza arambwira ati nje guserera nawe ntayenda ntiwantwara uzanye abandi bagore nje guserera nawe umuhungu akavuga ati njyewe ntabwo nzamushaka nzashaka wowe yego akaza akambwira ko arijye azashaka nkumbwa ni njye warampe mu kiyese nzemera kunshaka genda umushake niwe wateye inda mbere nza kugisha inama rindi igeze mu mezi ane mbona itangiye kugaragara aho nakoraga mbura amahitamo umuntu umwe nawangira inama avuga ati bwo ari washaka genda umushake yenda hari muzabana fata umwanzuro ngura udukoresho ni nk'amajyambere ngura matera ngura utuntu twose ndatuzana turabanye hari ku gisozi sandire tumaranye ukwezi kumwe wa mugore ahita azajugunya umwana aho umwana w'umwaka n'igice yahabwiwe n'iki rero ahantu mwabaga arahabaririje arahabaririje njye kubona mbona araje ashyira umwana aho n'utwe n'agakapu k'imyenda arigendera ntangira urugamba rwo kurerana natwite umwana w'umwaka n'igice amutesheje ibere ni arakiga kugenda yego ndarira umugabo nawe afata decision yo kujyamo amafaranga 500 n'igiceri cya vene cyo kuvoma ibyo bintu ntiyabyibagirwaga yakoraga uko ashoboye kose akavunjisha kama amafaranga 500 ntiyibagirwa igiceri cya 20 cyo kuvoma yaravunjishaga niyo yabaga nta biceri afite hari igihe yakoragamo mu gitondo nkumva ibiceri birajegera agashakishamo igiceri cya vene akaba ari cyo asigaye asigaga ku meza inote ya 500 n'igiceri cya vene cyo kuvoma 500 ubwo yahahagamo iki cyo gihe umva ndakubwiye ngo ubu kumbona uko nzi kujera amafaranga ahubwo si yo vene ko nayisaguraga yo nage nkagura umufungo w'ibijumba w'ijana nkagura udukara nkagura iki ariko tukarya inzu y'ibihumbi 600 icyumba na salo itagira pavoma itagira umuriro itagira iki aho twahabaye amezi nkane yego umugabo abura amafaranga yo kwishyura inzu ariko niho nabyariye mw'iyo nzu noneho urugamba rukomeye nahuye narwo maze kwakira uwo mwana nyina yazaga buri munsi
ngo aje gusura umwana we cyo bintu byarangoye cyane kuko ndibuka ko yigeze kuza habura nk'iminsi ne ngo mbyare yego cyo gihe aje ari kuwa kane kuwa mbere ndabyara nabyaye nta na mituweli ngira mbura ubujya kwa muganga ngo mbyarira mu rugo ubyariye mu rugo Hari igihe nawe twenyine turi mu nzu umugabo wagukora aragutoba tujyewe ntazikimura kimwe Imana irahaba ndabyara ako kanya nkimara kubyara uwo mugore baraje undi aramubaza ngo uje gukora iki ngo narinje gusuhuza umwana ngo subirayo rero ka kana ke karaza agahita kitanguranwa ngo mama yapfuye aragenda nabyaye ari kuwa mbere kuwa kane aragaruka arwana n'umugabo ngo nibamusubize umwana we ndatise ko wamumpaye nta mugusabye uje kumutwara mu ruhe rwego ngo yango nsubize umwana wanjye ngo nta hantu yanditse ngo ntaho wamwandikishije ariko nyuma nza kumenya ko hari tekinike yari yatumye azana uwo mwana yego turahimuka tubura amafaranga yo kwishyura inzu yumva 600 turayabura kandi buri munsi yazaga yasinze tujya muyindi karitsiye ni nange washatse inzu y'ibihumbi 400 noneho ubwo nyine ngo turashaka ku ekonomiza tugeze muri hanzu y'ibihumbi 400 nahahuriye n'urugamba Sandrine we iyo mbitekereje ni ukuvuga ngo muri abo bana batatu nakubwiye buri mwana afite amateka yo ku buzima bwanjye kandi akomeye yego umwana wa mbere naramubyaye ndiyahura sinapfa yewe umwana wa kabiri naramubyaye ngira depression ngira trauma ngira hypertension nabwo Imana irandinda sinapfa ubwa mbere wiyahuye byagenze bite mugabo yakomeje kujya akomunikana na wa mugore nkabibona bikambabaza ariko nkihangana yego ariko njya kwiyahura ubwo naje kugera aho ya 500 arananira kuyajera ngahe ku mwana nkajya mu gakinjiro kwa gisozi nkajya kuyora ibintu bitagasenye sinzi nibo bize niba arizo ry'imbaho riba riseye cyane rijya kuba nk'ifu yego nkaza ngatsindagira mu gikopo cyane do unashinzemo ivide rya fanta none ubu ngatsindagira ku mpande hose none ubu igikopo uba wagitoboye hasi none rya vide ukarishinguzamo hagasigaramo umwobo none ukajya ucisha udukwi hahandi watoboye hasi umuriro uzamuka urumva iyo habaga ari mu mvura ntiwatekaga yego kandi nta gikoni twageraga ubwo twabaga ahandi mu nzu y'ibihumbi 400 umugabo akomeza kunsigira 500 nkayabika nkajya kuvoma mu kabande yave nti nkayabika hashira iminsi 5 kikaba kibaye igiceri cy'ijana nkakigura isabune nkamesa cyangwa se nabona byanze nkamanukana imyenda nkajya kuyifurira mu mugende epfo ahantu bita kigaga hagati y'agakinjiro na gacuriro mu migende amesa ariko rimwe uwo mwana we nareraga nza kumubura inzara yatwishe umva nishwe n'inzara nigeze mbona ubuhamya bw'umugore bita Gihozo avuga inzara n'abantu ko zasunyibutse ibuye ndi mu bantu bashonje kuburyo yagiye nabyukaga nkazunga isereri nkikubita hasi umugabo akazana inoti ya 500 hakaba ubwo atashye agasanga yibagiwe kuvunjisha akagenda ntayasize njyewe ngahaguruka navomye beto hariya ku kagugu ahantu bita rwa Nyabuyumbo mu gishanga cyo kwa Gatera hagati ya Kagugu na Kinyinya ku mwana njya kuvomera beto kumena beto ijerekani ya 50 ku mwana nsiga uwo nguwo nareraga wiwe mpeko wanjye noneho abadafite abana bakasiganwa bavoma jyewe kubera umwana navomye ijerekani 30 ariko natashye narembye rimwe mpeko umwana njye gacuje gutera pasiparume hari hagituye abantu umwana mwicaza nkariya mwitaka njya gutera nabwo pasiparume twaziteraga ari ibyate icyate ari amafaranga 500 abagore badafite abana bagatera vuba giye kubera umwana akaba ubwarize sinzi bagiye gukuntu umwana yari umunyorogoto barampamagara ati dore umwana amize igisimba ndiruka ngiye kukimukura amasanga kirarenze yakimize yaricaraga nyine kwa kuntu umwana yora itaka ryarya ikintu ntazibagirwa kuri icyo kiraka nahembwe 1000 ngeze mu nzira ntaha
nguramo iparato nabonyaga parato keza gafite turabo kaba kagura 500 numva ndagakunze ndakagura 500 nyapfundika ku gitenge zingo ndayahahisha nijoro keze mu rugo ndayabura yo sanga na yataye cyo giye nari nabwiriwe ndanaburara yo nonse mugabo gataha turi mibi yahaza inzoga cyo kintu ntago nzakibagirwa cyarambabaje ariko mfata umwanzuro wo kwiyahura rero cyo gihe umugore babyaranye yarantelefonye nene niro nkora ubuyeda ahantu ariko ubwo naje kugeraho twadufaranga nkusanyije njya mu cyaro nzana makana kagakozi kakajya kanderera uwo wanje n'uwowe yego noneho njya gukora ubuyeda ahantu ku gasave bigeze nka saa 9 umuntu azambwiye ati wa mwana umugabo washatse kumufata ku ngufu ndi gukora ikiyede ndahahamuka kandi kagakozi ye nari nkamuranye ukwezi kumwe umugabo azamuka agiye gufata irangamuntu za irangamuntu dufite ubu aca mu rugo yego ngo arakabwira ngo ryama ngo amafaranga babo kubwiye ngo ugarure ngo ndayakwihera yego kana gahita kiruka uwo mama arambwira ati umwana wari wenyine umugabo yashatse kumufata ku ngufu ahita yiruka umwana wari wenyine ndasaba uruhushya ndagiye nasanga kuko umwana ari wenyine baza abaturanye ese wa mwana ari hati yagiye ntituzi uko yagiye telefone umugabo ese bite wageze mu rugo ngo nahaciye ngo nsanga icyo gikobwa kigize nabi ngo ntibwiye ngo kijye kuva amakiranga ngo none sinzi iyo cyagiye nta nicara ubwo akazi kaba ndakaretse umwana ndamubura kandi nyina ajya kumumpera mbwiye ati uyu mwana ndamuguhaye nakunanira uzamungarurire ngira ubwoba mana umwana wanjye ndamukuraye akana kariruka karagenda agafatwa n'umukecuru wacuruzaga imboga hashize nk'iminsi itatu mbona arakazanye ari kumwe n'umukuru w'umudugudu n'ushinzwe umutekano kandi ndakabaza se byagenze bite karabintekerereza ati yashatse kumfata ku ngufu abayobozi b'umudugudu bambwira ati rero kugira ngo woroshye ibibazo mutegera atake umwana atashye mugabo ati ndakubonye noneho naya 500 ntiyayama umva ndakubitika ndibuka rimwe nigeze kuba nabwiriwe ataha turi mibi y'inzoga n'ibitunguru araryama turaryama twembi mu gitondo nabwo ntumva rero ndahamya neza kutabwiriwe nubwo hano nyeretse ku buraya ariko ntiwaburaya ejo mu gitondo turabyukana tujyane ku kazi nimba nubwiriwe nanjye nzemera mbwirirwe nkubita umwana mu mugongo ndamukurikira turamanuka muri inyuma nta uvugana n'undi tugeza ku gakinjiro ko yakoraga hakurya y'agakinjiro ahantu ku kinamba arakomeza abonye ageze hakuno y'akazi nkimuri inyuma atakora umufuka akura minota 1000 arampereza urumva yayanyimaga yafite yo inzu y'ibihumbi 4 hakavuga ituna ni kuyishyura kandi atayabuze ubwo rero tape yo kwiyahura yanciyeho ahantu ndi gukora ikiyede arambwira ati ngiye tira ku kinamba ndaje nanjye ndakora ndataha yaje icyo gihe nko mu masaha 5 z'ijoro akigera mu rugo wa mugore bari kumwe arabara mu telefone urumva umugabo n'umugore bari ku buriri ntago wabasha kwitaba telefone ngo umuntu ntiyumve ijwi ngo shere ngo wageze mu rugo se ndate nahageze noneho numva ngeze nyine akababaro n'agahinda ntamvuga cyane ariko shane koko watuje kandi ubwo mfite umwana we ndi kumurera nagiye kumbwira ngo uzajya umurarana ariko nanjye namwirirwanye yambabaza ni ukuvuga mwese mwarasharingaga aratumeze nk'aho tumuteraniye ariko byaje kugeraho numva ndarambiwe kumurerera kuko yaranazaga akabwira umugabo wanjye ngo umugore wamfatira umwana nabi bigeze aho turamujyana mu cyaro kwa mabukwe ngumaho rimwe rero ataha saa 8 n'igice z'ijoro akigera mu rugo nabwo undi bari kumwe atari wa undi babyaranye ana mu telefone ntibabaga baziseka ari kubana abana n'umugore mu rugo babaga babizi cyane rwose babikoraga kugira ngo gushotore ana kintu cyambabaje kigatuma afata umwanzuro wo kwiyahura yafashe telefone uwo mugore bari kumwe arantelefone arambwira ngo nawe mugore wa runaka nti ngo icyampuza nawe ngo nkwigirire ngo ibyo akugira we ngo aragutoba
Namva ndababaye ndavuga ariko ubundi ubuko baho bimaze iki wakwiyahura. Njye bibwirwaga niki se kagutoba kandi atabana nawe. Ndetse atazi n'uburyo cy'umugabo wabikoramo we yabwirwaga niki. Nase urumva makuru yose nyine atarabaga yazi ariko nge mpamya ko kwari nko kunsaza gusa tu. Noneho ahanini cyatumye afata umwanzuro. Hari igihe umugabo yatashye yasinze yatahana icupa rya Primus. Kuko gutahana icupa ni utuntu twe. Rimwe yatahanaga urwagwa, ubundi kigage, ubundi Primus, ubundi mitsingi, izanywa ye zose. Yasaguraga yatahana agenda nywa mu nzira. Rimwe rero araritahana, neguye ibiryo turi kurya, sinzi akantu twapfuye gato, agiye kuri nkubita mu mutwe, tasohoka niruka. Hari nijoro nka saa tatu. Ndagenda mba mu kizu. Kitarimo abantu nihishamo ariko hari harimo umuzamu wakibagamo we n'umugore we barafashe icyumba kimwe jyewe rero njya mu kindi ndaramo amabuye yashinyitse hasi ya supavoma ndyamamo jyenyine nirutse musigiye abo bana be ngeje saa kumi mbona nahindutse umweru ndavuga reka ngenda abantu batanseka ubwo ndamanuka njya mu rugo ndakubwiye sandije narashonje ku rwego ntawe nuko mbikubwiraho noneho ubwo mfata umwanzuro wo kwiyahura nyine nari ndembye turyamye igihe nawe ari nijoro mfata umuneke nari naraguze uriya muti wica imbeba usa n'umukara bawita sumu ya panya urumva nari mbigambira igihe kinini ariko mbura imbarutso imbarutso yabayeho uwo mudama mpamagariye arambwira ati uwampuza nawe ati iby'umugabo wagukorera aragutoba ati jyewe nagukosora ubwo mfata umuneke ndawusatura mfata ka gafu ka sumu ya panya nkamenamo umuneke ndawubumba ndashona rimwe ndashona kabiri ndayongobeza ndamira ndyamye iruhande rwe ubwo nagiraga ngo epfe nyine abantu bose babireba nawe ari ahari birangire kuko ubwo ni story ndende nyine hari ibyo nagiye ndenga bikomeye uko ngira ngo twihute ubwo umuneke amaze kurya mbiri cyuya ndabiri cyuya umubiri wose amazi aratemba kuva mu mutwe kugera hasi ntegereza ko mpfa ndaheba naho ubwo mbiri cyuya nkajya nsamba ariko nkumva ndashaka gupfa nkavuga se ubuko ntapfa nkumva sindi gupfa buri ndabucya ntapfuye ariko buriya Imana yari mfite wenda umugambi yagira ngo wenda ngeze n'iki gihe umugabo ariko yarabyutse arigendera buriya habe no kumbaza ati wabaye iki yari yabimenye ko yahuye ntabwo yabimenye kuko na buriya atareba ariko uko nasambagurika kuko biri kose yarabyumvaga kuko twari kumwe mu buriri kandi yagiye abona nanegekaye ariko yarabyutse arigendera nabirwaye nk'icyumweru ntacyo kurya ari kwa gusaba yanze ibihumbi bine rero tuza kuyivamo turimuka tujya ahandi ubwo naje kuzana undi mukozi nyine kuko ubuzima bwo gutungwa na 500 nabonaga bundambiye nzana undi mukozi we tubana umwaka ariko ubwo yari asigaye rero uwanjye gusa uwowe twaramujyanye mu cyaro noneho twimukiye ahandi rero ubwo urumva umwana yari amaze kwigira hejuru ntangira kujya nkora ubuyede ubu mbona nta kintu navuga hari cyo ku isi ntazi gukora keretse hari kujya kuri mashine muri ofisi ariko imirimo yose ibaho kuko nakoze ubuyede narakoteye na nzi gutera sitiko biriya batera mu nzu bagira ngo bashyireho irangi nzi kuyiponsa na ndibuka rimwe nakoze ubuyede ahantu hazi kamyo y'imifuka 200 ya sima umugapita aravuga ati nta mugore nta mugabo nta muntu naje kurera hano si muri oruferina buri wese arapakurura njyamo njya gupakurura nanjye nikoreye imifuka 11 wa 12 noneho urananira niturana hasi nawo napimaga ibiro 46 umutandi boyi w'iyo kamyo niwe wabwiye gapita ati mbabarira uyu mugore imifuka yarashigaje ndayikorera icyo gihe naratashye nakorora ngacira amaraso urumva ariko ndihangana nkabona bodaboda tw'umwana nkabona igitenge tuza kwimuka ro tujya mu yindi nzu niho nasamiye inda ya kabiri y'uwo mwana ufite imyaka 7 ubu
nubwo ibyo byose mwabicagamo ariko waremeraga inshingano z'umugore ukakomeza kuzikora mva narakomezaga nkihangana ngapfira muri roho ndibuka rimwe nigeze nabwo kwicwa n'inzara ndamanuka njya ku kazi ahakora ntumaho mukuru we ndabimutekerereza none muri kwa kubimubwira amarira araza ndarira abakozi bakorana bahita bagenda n'umbwira ati umugore wawe ushobora kuba nta posho wamusigiye ati tubonye ari harira hano ku irembo kandi ari kurirera mukuru wawe icyo gihe mukuru we yampaye note y'igihumbi ndazamuka nca mu isoko mu Gasave ndahaka none muri kwa guca mu isoko ndi guhaha we yahise afata moto arihuta ajya mu rugo ageze mu rugo asanga sindahagera arakataragaruka none ho giye gihe ndi gukubuka ngira ngo nzamuka gahora akajya mu rugo nkubitana nawe amaso nkahariya agaruka ndavuga umuntu uko namusize ku kazi nkaba mbona agaruka ava mu rugo bite gitima numva kiranjahutse yahise ambona nawe asubirayo ngiye musanga mu rugo yego ati cara hasi ndicara ati ibi ni ibiki nari nguza akanusu k'umuceri nguza udukaroti utuntu nyine dukeya tuhwanye n'igihumbi ubikuye ndabikuze ngo none hambare kabiri ubishujeho bivanye nahise mbifata ngiye nabishyira kuri botike mbwira umumama nti mfashe ibi bintu ngeze mu rugo mbura urufunguzo bimfashe ndaza kubitwara narubonye ntengiye kurushakaho narutaye yego ndagaruka yanyikubitira urushyi sandirine we numva yankubise urushyi mbona ibishirira mu maso nambwira ati Imana ugize nuko usanze umujinya nageza nkakubura iyo ngusanga byanga bikunda umwe muri twe yari kurara mu bitaro ndakarara muri gereza ujya kunkoza isoni ku kazi nkande ujya kuyagira bariya ninde wagushatse muri bo yari umuntu wanga ko nsohora ibye hanze nange rero nguma muri icyo kintu cyo kubikayo cyo kubikayo nuko kwiyahura nta muntu nigeze mbibwira nabigumanye mu mutima wanjye nabonye ntapfuye ndarekera ubwo ngeze rero kukubyara umwana wa kabiri naramutwise njya kwa muganga saa sita z'ijoro nibwo inda yamfashe ku manywa bikara saa sita z'ijoro aramperekeza tugeze ku kinamba ati ntabwo narenga akabari ntanyweye icupa reka mbanze ninywere icupa urabujyayo turicara ndamurindira ati nawe baguhe fanta ati nyarumva ko fanta bituma ibise byihuta ndayifata yakoka turagiye ku Kacyiru nahamaze iminsi ibiri byari bikiri ibitaro bya polisi ngeze Imana ku munsi wa gatatu ndabyara nabyaye yasinze naribereye mu kabari batumyeho ati ninde uzana imyenda y'umwana arabura noneho cyakora nyuma aza kuza akajya ashaka kwiroha muri materineti ku ngufu batisubirayo wa mugabo udacura ababyeyi umwuka none kwa kumuganga yambwiye ko nzabyara umukobwa birangira mbyaye umuhungu biramubabaza cyane arasizora kwa muganga ati muga bite kuki umugore wanjye mumuhaye umuhungu yari yaravuze ko azabyara umukobwa indura ibinduro bamusohoye nabi kubera umwana wese se sose aba ari wese umwana noneho yanzaniye ibirayi na brochette yego mana yanjye ibaza umubyeyi wabyaye cyo mu kabari nyine icyo gihe yaranabizanyira wundi ya mbere arayita ayirwa yayitaye kubera ubusinzi asubirayo yokesha ibindi cyakora buriya mu materineti cyangwa kwa muganga niho hantu haba impuhwe n'umutima mwiza ngira ngo ni naho rya jambo ryaturutse ngo imbabareze ba kwa muganga hari abagore bampa igikoma bampa iki turataha tujya mu rugo igikomere gikomeye ntazibagirwa nagiriye kuri uwo mwana mukuru wanjye yavuye mu cyaro aje kunsura aje kureba kugufasha ni nk'uturimo ndakeka kandi narabyaraga ibintu byose nkabyikorera nta sindabyara ngo mbone umuntu mu rugo sindabyara ngo mbone umuntu uza kuntekera igikoma kuki mama atazaga kandi mwariyunze mama wanjye atuye kure kandi ni umukecuru urumva ndi mbyaro ya karindwi ni umukecuru kandi ni wenyine ntabwo nabimurenganyiriza yego mukuru wanjye w'umugore araza urumva ni mukuru umuntu washyingiwe imbere y'intambara ni mukuru ni mukuru ikintu gikomeye cyambayeho ntazibagirwe yaraje arahamusanga nijoro igihe cyo kuryama kigeze
arategeka ngo ndararana na mukuru wawe ese kubera iki ngo niko mvuze niba ataje ngo turarane musoke mwese muvaho mugende ariko umugabo yari afite n'abadayimoni pe ahubwo yajyaga abimbwira ngo yumva ameze nk'ufite abazimu kuko ntago ari gusa ntago ibyo bintu biba ku muntu muri normal abigira itegeko mukuru wanjye ati semana ibi ni ibiki noneho bimbonye aha ni ibiki ngo niko ntegetse sandire nta matera twagiraga ya kabiri twabaga mu nzu y'icyumba na salo nabyubahirije kuki mukuru watabyanze kandi numva ari n'umuntu mukuru byibuze nawe yarabyanze ariko abura ndi mahitamo yego hari nijoro ntiyari butahe nta muntu yarazi nibwo nari nkibyara sinari busohoke ngo njye mu buyobozi nari mfite uruhinja urumva nari maze iminsi ibiri mbyaye yego tubura ndi mahitamo nyine nge na mukuru wanjye biradushobera nta n'intebe zari zihari nta ntebe twagiraga yo nukuri yaragerarana nawe mu cyumba agenda ara muri salo kumukeka kandi mukuru ariwe karaye kumukeka icyo kintu cyarankomerekeje ibaze ko na mukuru wanjye uwo mwana afite imyaka irindwi yego ntashobora kuba yanangarukira mu rugo bibaho ntarongera n'umunsi n'umwe kunkandagirira mu rugo yo no kuri telefone turavugana ariko ntashobora na rimwe hisa zinuko kubera icyo ngicyo cy'ubwacyo cyo nawe byamuteye igikomere ibaze ko nubwo nyuma aho nagiraga ibibazo nkabibwira mama yabibwira mukuru wanjye akambwira ngo icyo cyohe cy'umugore kiri kuri uwo mugabo kimarike uwo ni umugabo mukuru wanjye nawe yarabipfanye uretse ko yabibwiye mama nta wundi muntu nawe yabibwiye icyo kintu cyarambabaje ariko ntabwo byibuze yashatse kumusambanya umva urumva barararanye gusa naranabyumvaga kuki mukuru wawe atabihakanye abyanga avuga ati hoya ntibishoboka abyanga imbeze ndumva ari umuntu arakuruta ibyo aribyo byose ni mukuru byibuze avuga ati ntibishoboka sinahemukira murumuna wanjye mbese nawe warwane yange ubwo byari gusaba ko bararabahagaze mpaka mu gitondo ndumva ariko byari kugenda yabyemeye nawe nyine ku gahato nawe nifatwa ku ngufu yagiriwe umva yabyanga byasabaga ko bararabarwana bugacyo arabyemera uracyarataha kandi wamukizaga se byibuze njye ndumva birarenze pe birarenze nayo ndumva birenze ubwenge bwa muntu kugira ngo ibyo bintabyemere twarashakuje genda avuga ko nshoboye mu mbaraga nke zanjye urumva inda nari narayimazeho iminsi itatu mu kubyara mpembwa burushete n'ibirayi nta mbaraga ariko naravuze ko nshoboye aho ijwi ryanjye rigarukira mukuru wanjye aravuga urumva byageje nka saa tanu tukibaza twashobewe aravuga ati niko nategetse niba wumva udashoboye kuza kuryama mu cyumba ngo uwo mugore arare muri salo sohoka utahe kandi mwese mujyane tubura amahitamo kandi twabaga mu gipangu kibamo abandi bantu ariko bari baryamye turabyihererana ibi byacu ubwo mukuru wanjye yaratashye nyine atahana icyo gikomere urumva nawe ntaragikira nanjye ndacyagifite kandi afite n'umugabo afite umugabo ariko ntiyabimubwiye mfata umwanzuro wo kujya kurangura ibigori Nyabugogo nkajya mbyotsa ku muhanda ubwo umwana wanjye urumva namukurikije afite imyaka irindwi nahengeraga yize ari bwiga ikigoroba akaba ari bwo ujya gucuruza nkazinduka saa kumi nkajya Nyabugogo yego nkarangura ibigori ibihumbi bibiri nibyo natangije nkagenda n'amaguru ubwo nkaza mbyikoreye ku mutwe nkabitura naba mfite utwo nshaka gukora two mu masuku nkadukora saa cyenda saa kumi nkajya ku muhanda ngatera yambabura nkotsa ibigori haba hasagutse ikigori kimwe cya bibiri nkaba ari cyo ndya kimwe nkakirya ikindi nkagiha umwana ubundi nkanywa amazi akancaho saa yine cyangwa saa tatu ndi kotsa yagera mu rugo akabwira ka kana kanjye gakuru ati genda ubwire nyoko aze hano nkagenda akanterera 500 ati genda uhahe ngahaha muri ya 500 naba nungutse nanjye 500 ngashyiraho ngahaha ibiryo byashya najya kumubyutsa ngwino urye
ati ntimukankanguriza isaha urumva aho yabaga hasi noneho ubwo ikintu cyaje kuntera rero hypertension niho yazamukiye icyo gihe yego urumva nabyukaga saa 9 saa 10 ngiye kurangura naza nkakora imirimo yo mu rugo saa 10 z'umugoroba nkajya kotsa nkava ku muhanda saa 3 saa 4 nkaryama saa 6 ejo nkabikaba uko bimbo byabaye nk'amezi abiri kandi ubwo narwanaga no kugira ngo mbone isabune yo gufurira uwo mwana n'ukuri yarakoraga pe akorera n'amafaranga y'umunsi ntabwo yakorera gukweza yakoraga amafaranga y'umunsi ubwo Gasaro TV